urumva ibyo kwicwa abatutsi ntagiye batishwe no muri za 59 barishwe muri za 73 byarishwe na FPR itaraza. Bumvaga yuko leta n'iteka ibaho kwica. Ubwo nibwo yatangiye kwica abatutsi, yajyaga no kwica n'abanyanduga, ikica n'abandi. Ubu uzi ko leta mbi izica, ariko kuvuga ko yica abatutsi banesesera mushobora no kwica itabanyanduga ntibadufasha intambara ikaba yabica. Ibyo nibyo nizo zanarize twakoraga ko leta y'amacakubiri iteka ishaka aho ihera kugira ngo yice. Si ukwica abatutsi byonyine, kuba yakwica abatutsi bari bihereyeho, ikica abanyanduga ko aribo yatumaga agatoki, ndetse ikazagira n'igihe yicamo ubwayo hagati wenda abashiru bica abagoyi, abagoyi ubwo n'abatutsi, abashuri bica abagoyi, ubwo urumva ko niko byabaga bimeze. Burya na nyuma yaho nuko FPR yaje burya bajya kugera naho bajya kwica abatutsi barangiza bakica abahutu, ndetse bari baratangiye kubica abanyanduga, nyuma bakazasanga bishe babona abanyanduga batakiriho bakazica n'abanyaruhengeri bati ntibadufasha kurwanya. Iyo habaye leta y'amacakubiri nuko nguko biba bimeze. Ibyo rero izo zanarize twabaga tuzizi yuko kwica bizabaho, ariko ntabaga bazi yuko bazica ibindi byo kubamurika duhagarika ibindi, noneho tujye kuri buri gasozi biriya bya rurandura byo kugira ngo kunoze. Bavuze ko ari kwica nk'uko bajyaga basanzwe bica, kandi bica 3, 4, 5 hariya, 10 hariya, ariko bitari bya bintu byo kujya guhiga gushyiraho za bariyeri ngo bahige muri buri nzu. Ntabwo icyo nicyo twaba tutazi, ariko kwica byo kuko bari basanzwe bica twari tubizi. Jenoside mugabye igitero muri 90, muzi ko muje kubohora igihugu, hajemo n'igikorwa cyo guhagarika jenoside. Niki mubona cyagoranye, niki cyahise gihinduka muri ako kanya mubona cyagoye urugamba? Urugamba rwacu se, urugamba rwacu twabanje nyine nk'uko nahoze mbivuga, twabanje kubura umukuru wacu Fred. Icyo cyatugoye ku rugamba imbere, ariko kuri mobilisation ku banyamuryango byarakomeje kuko ntibyamaze igihe byarakoraga. Buriya iyo watangiye, ubwo twari dutangiye faze, kuko ubwa mbere twakoraga mobilisation dushaka twubaka, dushaka abakadiri n'abandi n'abaturage, ariko iyo watangiye nyine urugamba, ubu n'indi faze ubugiyemo. Iyo ugiye muri faze yindi izana ingorane zindi, izana imirimo myinshi itari isanzwe nko gukora diplomasi kugira ngo ujye hose kubisobanura ku rugamba, gushaka intwaro kugira ngo ugure intwaro ziboneke, ugura ibyo kurya biboneke, ushaka imiti iboneke, ushaka urubyiruko ruza kurwana. Urumva biba bizanye imirimo na activite zitari zisanzwe. Noneho kuko urugamba rero rwatumye n'isi kumenya, n'isi noneho iratangira ikaza bikureba. Ubundi wenda wari usanzwe uri mu byanyu wimobilize abantu banyu bigize bite, ariko noneho isi yakumenya. Icyo gihe noneho hakaboneka ababanzi bakwanga bakakurwanya bafatanyije n'abariya ugomba kujya kurwana nabo, nk'uko twarwanye na Zaire yaraje gufasha, Ababiligi baza gufasha, Abafaransa baza gufasha. Urumva ubwo tuba dufite tutarikirwana n'Abanyarwanda bonyine. Ikindi rero noneho ubwo ubatangiye kumenyekana, noneho n'ibihugu hanze biguhamagara no muri Loni baguhamagara, ugomba kujya kubisobanurayo. Ugasanga muri icyo gihe muri diplomasi harimo noneho n'igice kiba kitakumva, kitanagukunze. Wumva isi yose ibinakwanze, uretse nk'abakwegereye babizi bati bariya abantu bararenganye, ariko wumva isi yose itashaka yuko buryo batangiye gukora nk'icyo kintu. Isi yose yayibona ko twari twibereye mu mahoro, bariya kandi baje gukora iki? Ugasanga rero ugira n'iyo pressure diplomatique, kandi hari intambara y'u Rwanda. Ni ntuza nshya rero ibije, ariko rero abantu babijyamo bifite ubuyobozi bwiza, bakabijyamo bakabikora. Iyo diplomasi igakorwa, mobilisation yo twari twaratangiye tuyikora,
mushaka kumobiriza ibyo bya intwaro, kumobiriza ibyo kurya, kumobiriza imiti, mushaka abantu bajya ku rugamba, urumva byarakoraga. Ariko noneho iyo pressure yabo hanze utaruzi, noneho utangiye kumenya, ugomba kujya gusobanura, ukajya gusobanura Zaire utariko ibi ngibi ko tutwirwanira, murashaka iki? Ubwo mu Babirigi baraguhamagara buri gihe, Abafaransa baraguhamagara buri gihe, bajya gusobanura, bashaka kumva bakumva, tumva bakabireka, bashaka gukomeza gufasha Habyarimana. nta ingorane n'ubwo activity zabaye nyinshi zirenga izo twari dusanga, mukagomba kwiyadaputa rero kuri izo activity mugenda mukora, kandi nyine muzikora noneho mufite abo muhanganye imbere mu Rwanda ku rugamba, ariko mufite n'abandi muhanganye nyuma muri za diplomasi n'iki babarwanya, ugasanga rero ari ingorane. Iyo ikibitangira rero ubu kibijyamo, buriya ni nk'abantu batangiye leta nshya, baba bakijyamo bagihuzagurika, mugihuzagurika buhoro buhoro, mukabimenya experience uko mukora, mukagenda mumenya, mushaka za strategy, utangira ubundi ari we wirwanaho uri kuri defensive, ariko nyuma uko ubimenyere ukaba kuri offensive. Iyo defensive rero niyo yatumaze ubwa mbere yatuteye ingorane, ariko tuza kuyirangiza muri 1991 irangira 1992 twari tumaze kujya kuri offensive. Muri diplomasi twari tutakiri kuri defensive. Muri turaje tugize muri 90 inyuma gatoya, muri 1993 hano turi muri Rukizi ku izina rya CND, hari ingabo 600 zaho zari za FPR Inkotanyi. Ziriya ngabo zaje zifite izihe nshingano? Urumva turimo nazanye nazo muri Rwanda, izo ntuza nari nkuriye ntuza yari ya politike. Muri negociation twashatse yuko twashyira kugira ngo wenda igihe cya transition ibera ahantu, dushaka yuko yabera nka za Kinihira, leta y'u Rwanda iranga yavuga ngo nibe muri Kigali, nta problem. Ariko niba iri muri Kigali, hari abantu bacu bazaza, abaminisitiri, hari abadepite n'abandi, bakwiye kugira abasirikare babarengera. Niko baje bari 600 batayo, twemeranya ko ari batayo izaza ikagira security y'abaminisitiri, y'abadepite igihe baje. Ariko noneho ubwo yaje, kuko abaminisitiri n'abadepite bari bataraza, leta y'u Rwanda yari itarumvikana ngo ibashyireho hajyeho leta ya transition. Ubwo twahajemo abanyapolitiki, nari ndimo kuri abapolitiki hano, bari baje kugira ngo irinde abasivili ba RPF bazajya muri leta ya transition. Nicyo bayizaniye muri za negociation twakoze muri Arusha, mu nzibacyuho. Iyo leta y'inzibacyuho nyine iyijyaho, abo 900 bariho kugira ngo igihe barimo bagira leta y'inzibacyuho, igihe barimo, kuko mu nzibacyuho bagomba gushyira abasirikare hamwe, bakavanga ingabo, bakazigisha zigakora, bagashyiraho leta y'inzibacyuho, bagashyiraho n'intuza n'inzego z'inzibacyuho. Ariko muri icyo gihe bitaraba, aba RPF bagomba kugira abasirikare babarinda, baba security 600 nicyo cyayizanye. Mubasabye ko leta ya Habyarimana muyisabye ko byabera Kinihira, kuko ariho hari hagati, barabyanze. Hanyuma i Kigali barabyemeye,
ni ahazaje muri CND ni bande babahisemo? buriya twabanje gusaba twabanje gusaba ngo bareke tubazane tubashyire muri ka Kigali, baranga. Leta y'u Rwanda ikanga ivuga ko ari ka yabo, kuko urumva n'abasirikare bagomba kugira akantu bashyiramo, ari ka yabo, kandi bakavuga ngo byegereye radiyo na televiziyo, bibaye bayifata ndakanga. Noneho tuti bagire muri ka Kanombe, bati niho perezida ari, baranga. Bo bagashaka yuko tujya muri ka Kami natwe turayanga, kuko buriya hari imihanda igenda ijyamo idafite za koransi bambe za kaburimbo. Bashobora kugenda isuku gushyiramo twa dinamite, ugashyiraho agataka wanyuraho ukagira. Buriya kaburimbo ntabwo ushobora kubishyiraho, iyo ubonye wenda ushyizeho ikintu urayimenya ukabanza ukajya kukigizayo. Nuko mwatekereje ko bajya babatega mine? Tutari. Noneho rero banze, turaza abacu baza gushakisha, barareba nibo batoranyije aha ngaha. Bande batoranyije? Abacu yewe na buriya Kabare we yari yaje mu basirikare bari baje kubireba hano, bareba hano bemeza aha ngaha. Abacu nibo basabye. Leta y'u Rwanda rero irabyemera, kuko iyo yumvaga idashaka yuko banayikura mu maka yabo ngo bitegaragara ko bayitsinze n'ibyo, nibwo dufasha ngaha. Hanyuma ni abacu rero batoranyije aha ngaha muri Sena. Ariko rero ko bari banze yuko tujya muri ka Kigali cyangwa ka Kanombe. Jenoside rero bayishyizemo iyo nakwita y'umuvuduko. Njye nahise umuvuduko wa jenoside mu bushakashatsi bwanjye, kuko muri iriya myaka nyine twavuze haruguru, nk'uko namwe n'amateka bigaragaza, jenoside yari yarabaga n'ubundi. Ariko noneho y'umuvuduko birabaye, birarangiye. Iyo ukoze ubushakashatsi mu bindi bihugu aho jenoside zagiye ziba, yaba iy'Abayahudi, Holocaust, cyangwa se n'iz'ahandi, usanga iyo jenoside irangiye abacitse ku icumu bitabwaho by'umwihariko kandi vuba. Uko bigaragara kuri 19 z'ukwa karindwi mushyizeho leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda. Yenda ngiye kubabaza ikibazo bakabaye maze minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'imibereho myiza y'abaturage, ariko kubera ko mukora muri FPR, muri n'umuyobozi bwa FPR Inkotanyi nk'umutwe wa politike wagize uruhare rukomeye mu mateka y'iki gihugu mu kwibaka kwacyo, kandi nka moteri ya leta, ndashaka kubabaza ikibazo kimeze gutya. Abacitse ku icumu hashyizweho ingamba zo kwitabwaho, kubitaho, ariko nk'ikigega FARG kijyaho nyuma y'imyaka 2. Kubera iki byatinze? Ibyo numva byaratinze nk'umushakashatsi. Ndagira ngo mbanze mvuge no kuba bavuga ngo hagiye habaza jenoside ngo byagiye byihuta babafasha. Nka jenoside y'Abarumeniye, Abaturiki n'ubu ntibaranayemera uretse no kubafasha. Hashize imyaka 118 ntibaranayemera, yewe ntibaranabafasha. Burya ntabwo ariko bihera ko nk'ibyo uvuze jenoside y'Abayahudi, Abayahudi bamaze n'igihe n'Abadage bataranabyemera, byose byamaze mu mwaka 1, 2, 3 n'ibindi. Nicyo gituma Abayahudi bamwe banagiye na hariya aho bagiye muri Israel n'ahandi, abandi bagahungira muri za Amerika n'ahandi. Iki ni nko muri za nk'Abayahudi bari muri Polonye bamaze nk'imyaka 5 batanagira na za Czechoslovakia. Ntabwo ariko si byo naho byo mu Rwanda byurumva. Mu Rwanda tugeze mu Rwanda ibintu byose byari byashwanyaguritse, nta n'ikintu kiriho, nta mafaranga yari muri isanduka ya leta. Abantu inkomere,
abapfakazi, abana bari hirya no hino kugira ngo ugende bashyira hamwe. Hari abantu dispersé bagomba gushyira ku ntuza kugira ngo babone aho bajya, babone ibyo kurya n'abandi. Hari impunzi zagendaga ziva hanze kugira ngo nazo ubone uko ugenda uzituza, ugenda ubone uko zigaburira muri icyo gihe. Nta mafaranga ari mu isanduku ya leta. Washyiraho ikigega udafite amafaranga, urumva rero ni igihe amafaranga abonetse icyo kigega kigiraho. Ariko icyo gihe abari bahari n'abana, icyo gihe uzi ko muri segonderi bose bajyaga kwiga muri za segonderi icyo gihe zari zihari, n'abo bana b'abaresikape baragenda. Ariko noneho amafaranga abonekeye nibwo bashyizeho icyo kigega cyo kugira ngo gifasha. Ariko nk'ubu ngubu abantu bose bashyiraga muri za inkomere zashyirwaga hamwe bakajya kuzivuza, bakazitwara hanze zikajya kwivuza, nizo z'abaresikape. Abapfakazi n'abandi bose bagendaga bashyira hamwe bareba uko babashyira muri za santere n'ahandi bashakira ibyo kurya, nabo baresikape. Nicyo cyari kiriho. Ntuzi bajya gushyiraho ikigega utagira ifaranga na rimwe. Ikigega cyagiriyeho leta itangiye kubona amafaranga yashyiraho ikigega. Natwe twibuka ko igihe kugeza muri 1995 tutarabona umushahara twakoreraga aho ngaho ku ntuza dukora nta mushahara dufite. Ubwo se ko leta yari yanze kutwishyura ko twakoraga. Imishahara ya mbere yatangiye kuboneka icyo gihe abantu kugeza muri 1995 kugera muri 1996 abantu bahembwaga baguhaga iposho, baguhaga nk'imiceri babonye niyo wari umushahara. None se kandi ayo maposho niko iyo miceri niko babahagana nabo b'abaresikape n'abandi bagenda barema. Aho leta itangiye kugenda ibona amafaranga nibwo ishyizeho ikigega cyo kugira ikigega ugabanza guhinga ikabona ibintu kugira ngo ushyire mu kigega. Ntabwo rero bavuga ngo urafashe uyu munsi ngo ushyizeho ikigega ukayakura hese utari uyafite. Ibyo twasagiraga n'ibyo twagendaga tubona hirya, abantu b'ibyo bitaga gufuya, ugenda ushakisha ibintu byasigaye ahantu, ugenda ubiteranya ugaburira bariya, ubiha n'abakozi bakora ubaha kugira. Umushahara wa mbere nabonye muri 1996, umushahara wa mbere nibwo yatangiye kukiboneka, umushahara w'ifaranga. Ubundi bwa mbere baduhaga ibyo kurya ntuza, urumva rero amafaranga yari ahari, ahabonekeye nibwo bashyizeho. Kandi icyo gihe rero ntabwo bavuga ngo ntibabyitaye, kuko abo bajyaga kuvuza hirya no hino batwaraga ni abaresikape. Abo bana bashyiraga muri kubashyira hamwe hirya no hino muri ntuza, bashyiramo bakeya ibigo byakira imfubyi. Nabo bana b'abaresikape abashoboye kujya kwiga bakajya kwigira n'ahandi, kuko icyo gihe nta n'uwatangaga amafaranga. Umuntu uza kujya kwiga muri za segonderi muri iyo myaka mbere nta n'uwatangaga amafaranga, nta na minerva yatangaga akajyana kwiga n'abandi. Aho leta iboneye amafaranga nyuma y'imyaka 2 rero ishyiraho ikigega, umuntu ajya kugishyiramo iki. Kuri mwe urabona kitanatinze? Oya nicyatinze, ndakubwira ngo icyabayeho ari cyo bo bari banakomeye ku Banyamerika cyashyizweho nyuma y'imyaka 8. Tutagishyizeho nyuma y'imyaka 2 uretse n'ibindi by'intuza. Ntuza icyabantuza jenoside nubwo itemerwa n'Isiriya ya Cambodia. Ejo bundi aha ngaha bamaze imyaka ingahe se jenoside yabaye imbere yacu. Areza rumeniye n'ubu abaturike ntibari yayemera, batize imyaka 118. Urumva rero ko ntabwo ahubwo byarihuse, ubwo sinzi naho banabihera. Ariko ubundi bwo uretse ibyo kurya twabahaga ko n'abandi ibyo babonaga ari ibyo kurya bajyaga kubaha iki, ibyo kurya, imiti twasabirizaga hirya no hino akaba ariyo babahaga. Icyo kigega bajya gushyiramo iki, bajya gushyiramo imiceri kandi ariyo baha kurya. Ngiye kubabaza ikibazo kibanziriza cyane donc ibibazo bisigaye. Icya mbere, nk'umuntu wabaye mu ishyaka mu mutwe wa politiki
waje kugeza ku ntsinzi abanyarwanda. Hari urugamba rwo kwibohora no guhagarika jenoside. Njyewe muzifata ari ebyiri, sinzi mwebwe uko mwazifataga, ariko hari n'urundi rwo kubaka igihugu, gusana igihugu. Mubona urukomeye cyane kurusha izindi rugo? Buriya kwibohora ni igihe kirekire, n'ubu ntituriyibohora. Buriya kwibohora ni ibintu bifata igihe kirekire, ariko bikagenda bigira ibice. Buriya igice cya mbere cyari cyo kwimobiliza kugira ngo turebe abandi baze baboneke. Igice cya kabiri cyari cyo kugira ngo dukureho ubutegetsi bubi bwigireyo butume dukora. Igice cya gatatu cyari cyo kugira ngo dusane ibyangiritse, ni igice cya gatatu. Igice cya kane, ibyangiritse bimaze gusanwa, noneho twubake umusingi wo gushyiraho umusingi w'ibintu. Icyo cyageze muri kubaka umusingi byageze muri 2007. Guhera 2007 ubu ngubu turimo turubakira kuri wa musingi. Ubu turimo turubaka. Liberasiyo rero, wumva kubohora umunyarwanda ni igihe umunyarwanda azicara akaba afite ibyangombwa byose yifuza, nk'uko ubona Singapore, ubona Umufaransa, ubona Umusuweduwa aba abifite. Nibwo kubohora. Igihe umunyarwanda azicara akarya gatatu kandi ibimufitiye akamaro. Igihe umunyarwanda azaba afite aho yivuza, akavuriza abana ye hafi kandi yivuza indwara zose ntayisigara inyuma. Igihe umunyarwanda azaba afite ishuri aho yigisha abana be hafi kandi akabigisha, umwana akiga ibyo ashaka kwiga byose ari nta kimuhagaritse. Igihe umunyarwanda azaba ashobora kuba afite umurimo agakora, akumva yagira ayabika iruhande, no mu gihe cyo kujya kwishimisha akajya kwishimisha. Ibyo nibwo umunyarwanda azaba abohotse. Kubohora rero ni intuza ndende. Buriya inini n'iyi ngiyi tugezemo ni nini cyane irusha izindi. Ntabwo buri gice ntikigenda gisa n'ikindi, kuko cyaba gifite ibyo gikora ibindi bitakoze. Hari nubwo abantu bibwira bati cy'intambara nicyo gikomeye. Ntabwo kiba gikomeye. Ubu urwana na cya gitugu ngo ukigizeyo, noneho kiguhe uburenganzira uko wakora, kuko ntushobora gukora icyo gitugu gihari. Iyo umaze kukigizayo nibwo utangira gukora. Ariko utangiye gukora, icyo gitugu kiba cyarishe byinshi. Ugomba kubanza kubishyira hamwe, nk'ibyo wavugaga iby'abana b'abaresikape, kubashakira n'ibindi byinshi, mbese za gacaca za ibintu byose byapfa, no gushyira hamwe, no kubaka leta n'iki bikaboneka, hakajyaho leta y'ubumwe ya transition n'iki. Nyuma rero gutangira kubaka umusingi ni igihe twashyiragaho itegeko nshinga, turitangiye kugira ngo rishyireho amategeko, ryubake n'inzego, haboneke umusingi wo kubakiraho. Ubu rero guhera 2007 ubu turimo turubaka umunyamakuru nkawe arimo arubaka ibyeri kugira ngo bitange neza, uwo ku karere arubaka ibindi byose, umucuruzi arubaka ibye kugira ngo ibintu bigende bitera imbere, tutera imbere. Inzira yo kubohora ni inzira ndende, ntabwo ari inzira ngufi, kandi buri gice cyose kiba gikomeye, gifite ukuntu kigiye gikomera. Igikomeye cyane rero ni ukubaka, nicyo tugezemo kiraruta biriya bindi bashobora no kubyihuti muri iki gihe, ndaba mbirangije iki gihe n'iki. Icyo tugezemo byo kugenda twubaka ubu nicyo gikomeye, kuko gishaka buri munyarwanda wese buri gice arimo. Naho hariya bashobora kuvuga ati abasirikare bari imbere bararwana, mbashakiye ibyo kurya, agenda ntiryamire, bakwiye kwiryamira. Ariko ahangaha birashaka, niba uri umunyeshuri ese uriga kugira ngo utsinde, niba uri umukozi muri ntuza muri district, ese ndakora imirimo yanjye gusa ndatanga serivisi uko bigize. Niba ari ukubura muri hoteli, ese ndayikubura neza kugira ngo ugire isuku n'abandi bahaje
babirebe neza kuko ubu ngubu ni mobilisation bya buri munyarwanda kandi buri munyarwanda afite umurimo agenda akoraho kugira ngo ibyo ngibyo bigeze nicyo gituma icyo gice kiremereye kurusha ibindi icyo tugezemo ubu ngubu. Tugiye rero tukiri ku byo kwiyubaka, hari uburyo leta cyane cyane nyafurika ziyoboye Afurika, hari uburyo ubona zivaho usa nkaho ujya kumera kimwe. Akenshi usanga ibihugu by'abazungu bibigiramo uruhare, nk'urugero nko muri Libya mu minsi ishize bajya gukuraho Gaddafi, habanje kumuvuga nk'umuntu mubi, ku buryo mu mitwe y'abantu babashyizemo ko Gaddafi ari umuntu mubi. Ntabwo tuba tuzanye wo mu rwego rwo hejuru, ariko iyo urebye ibyo ukareba no muri za Ivory Coast usanga rwose ari uburyo bumwe usa n'ujya kumera kimwe. Leta y'u Rwanda ikora iki kugira ngo yiyubake ku buryo bufatika, cyangwa se FPR mubereye memba kandi mu rwego rwo hejuru ikora iki kugira ngo ibibazo nka biriya bitazagera ku banyarwanda mu myaka iri imbere? Urugero, iyo nk'ibikorwa biherutse kuba by'Abanyamerika n'Abahorandi n'Abongereza guhagarika inkunga kuri leta y'u Rwanda, analize nkora cyangwa ubushakashatsi nkora, nta hantu perezida wa repubulika haba mu Rwanda haba no mu bindi bihugu yigeze abura ibyo kurya kuko abazungu cyangwa abaterankunga batamufashije. Biriya ni ibintu byafekita abaturage ku buryo ntekereza ko nk'ibi bisubizo u Rwanda rwagerageje gushaka byo gushyiraho ikigega agaciro na mbere y'uko uriya mwanzuro w'abariya abaterankunga bawufata, ntekereza ko byari kuba inverse. Bashakaga wenda ko abazungu bashaka ko byaba inverse, uko abanyarwanda bitabira gutanga agaciro, gutanga umusanzu mu kigega cy'agaciro, yenda bakabaye birevolta kuri leta. Ibyo niko mbibona nkanjye iyo birebeye mu ndorerwamo y'umushakashatsi, hamwe nk'umunyapolitike bimubona mute? Buriya ku ntuza icyambere hari umugani w'Abanyarwanda burya ari mwiza, umugabo arigira yakwibura agapfa. Ni we wigira. Niba nk'uko bavuga guti harimo abazungu icyo duhuje ntabwo baza kuko bagukunze, baza kuko bagufitemo inyungu. Nicyo cyatumye babanza kuza gushaka abacakara batwara muri za Amerika n'ahandi kugira ngo bajye kubakorera, byarangira bagashaka amakoloni kugira ngo none ibintu bajye babitwara uko babonye. Byaba bitangiye batanze icyo bita independence, batangira kugenda bashaka none uko bagutegeka bati niyitegeke, ariko tuzajya tumubwira ibyo akora, noneho tunamuhe najya ashoberwa atayananiwe kwishyura abantu be tumuhe udufaranga, tumubwire za kondisiyo agenda akoreraho kugira ngo agende akora. Buriya nicyo bimara ziriya ntuza baduha, zituma usinzira utekereza igihe bahereye u Rwanda imfashanyo kugeza no muri iki gihe, ariko u Rwanda ntirwigeze rutera intambwe. Ntabwo imfashanyo zigira arizo ziteza igihugu imbere. Ibyo rero nk'uko bavuga guti mbese b'Abanyafurika ko bagenda babakuraho n'abandi, burya harimo ibice bibiri. Harimo ikosa ry'abo Banyafurika ubwabo. Niba utamobiliza Abanyarwanda, abantuza abaturage babo ngo bamenye ko icyo bakorera, ubahe uburenganzira bwawe, ubahe ububasha bwo kureba ibintu, bumve ko ari ibyabo, bumve ko hari igikorwa bahaguruka habaye ikigize ikiba, ko Abanyarwanda bose bahaguruka bagahagarara, mpambe cyangwa abaturage bahaguruka bose bagahagarara bakabyanga. Urumva iyo utabikoze nk'uko babona abandi batari barabikoze, biba ari ikibazo. Ikibazo aba ari kuri wowe. Bariya rero bandi bo burya baza basunika ku muntu bwe, ariko yari yimereye ko ariko yari ameze.
nk'uko rero urabaza uti u Rwanda icyo dukora ni iki, na buriya ni nk'uko bavugaga bati imfashanyo mu by'ukuri ni imfashanyo batanga muri ntawanga imfashanyo, buriya na Amerika ntabwo izanga, na Amerika iraguza, leta ya Amerika burya iraguza, kuko muri izo mfashanyo ibyo bita guza harimo iz'inguzanyo biguza, buriya baretse bari hamwe ngo n'imfashanyo zose harimo ibyo muguza mukazishyura, hakamo n'izo bakubwira bati ibi tuguhaye nk'impano wenda ntuzabyishyura, ni nabyo birimo bikeya, ariko bya nk'Ubufaransa bya Amerika burya baraguza, baguza muri bya bigega mpuzamahanga cyangwa bakaguza abaturage babo nk'uko bimeze byose, nta banga bene ibyo ngibyo. Gusa aho tutaniye nuko baguza ubwabo bivuga bati twe turavuga iki kandi turabikora ari ibyacu, nabo undi barakubwira ngo turaguha ibi ariko niba tuguhaye ibi ukora iki ngiki. Leta z'ibihugu nini ziraguza, burya nk'igihugu cya Amerika nicyo kigira n'umwenda munini ku isi kurusha n'ibindi. Burya rero nuko ibyo tutaniyeho nuko turaguza, ariko aho kuguriza we akaba akurusha amaboko, nicyo gihe noneho akakubwira ngo ukora iki niba utakoze iki ngiki bizagenda bityo, burya nicyo tuba dutaniyeho nabo. Mbese nk'uko ubu ngubu mu Rwanda tuguza, leta yacu iguza n'abaturage bayo nta kibazo, buriya inaguza arenze ariya ay'abandi batanze. Ariko si ikintu navugaga ko ntuza buriya na bije yacu, nubwo bariya abana bivugaga amafaranga baduhaga ni amafaranga ari muri ibi byo gukora nk'ibintu, iyo ibintu binini, ariko si ibyo guhemba imishahara, ntabwo ari ibyo guhemba ntabwo ari ibyo gushaka kugura imiti, ntabwo ari ibyo gushaka abarimu, ntabwo ari ibyo gushaka ibikoresho, mbese ibigiye bya buri munsi ubura ukumva igihugu kigiye kukugira. Ni ukuvuga ngo hari igice cy'umuhanda wenda amafaranga yakoze unyubakira atabonetse n'ubu n'igihe kindi gihe cyatazi, kimwe no kuvuga ngo nabuze imishahara y'abarimu, nabuze imishahara y'aba ngaba, ariya mafaranga rero batanga iyo unayize amwe hari ay'inguzanyo rero ntibashobora kugira kuko ni inguzanyo, andi nayo dukura mu miryango mpuzamahanga, natwe turi ba mambure, ibyo ukuntu uzurumva ntibabikukangisha kugira ngo babigire. Aho bagira rero nayo avuga ko nk'igihugu cy'Ubwongereza wenda biti hari ayo tugugurije n'aya ngaya, ariko hari ayo tuguhayemo y'intuzanaya. Burya ayo batanze y'imfashanyo ni make kurusha ibisakuzwa, kuko ayandi niba ari amafaranga aturuka muri Banki Mondiale natwe turi ba mambure, si bo bayatanga. Niba ari amafaranga aturuka muri ADB ya Banki ya Afurika, turi ba mambure bayintuza, kuko turayafite abamo atangwa aguzwa aturutseyo. Niba ari amafaranga wenda Abongereza baduhaga bati turayabahaye ku nguzanyo y'igihe kirekire nk'iyi ngiyi, ariko dore ayo tubaherewe. Burya rero nka 1/10 niyo ayo ngayo yo kubaha ngo turabahaye, mbese bashobora gukoresha nk'icyo kibazo, ariko urumva bagikoresha nka politiki, byavuga ibintu bigacika ngo ibintu byacitse, kandi nta cyacitse. Niyo ntawanga amafaranga ko nabo ntibayanga, abonetse twayakoresha, nubwo waba uyafite urangije ukabona undi uguha amafaranga kugira ngo ukoreshe, ntiwayanga kuko iteka uba ufite ibyo ushaka gukora. Uya nubwo waba wahembye abantu wabona bongeraho, tereka mbongereho n'ayandi amafaranga yose ahaziye, ariko rero ntabwo bivuga ko kuko bayahagaritse igihugu kigiye guhagarara, kizabura imiti, kizabura esanse, kizabura indi, kuko ayo ngayo bije y'igihugu aturuka mu misoro y'abaturage arahari, n'andi aturuka muri ibyo bintu navugaga, izo tuguza mpuzamahanga biba bigize. Ariko rero ni ikintu cy'intwaro ya politiki, nyine haba habaye nk'ikintu nk'icyo bakagikoresha intwaro ya politiki, berekana bigacika mu bintu byacitse, niko babikora. Ibyo rero kwanga bene ako nuko Abanyarwanda duhaguruka, icya mbere tukajya hamwe tugakora,
tugakora kugira ngo n'ejo aho kugira ngo tugire umuhanda wacu wenda igice cy'umuhanda turashaka gukora tugisabire amafaranga bariya baduha tukakikorera tugatera imbere tugashobora kubyikorera ari ntacyo natwe tugafasha abandi kugira ngo dufashwe. Buriya niko kurwanya bene nk'ibyo ngibyo, mbese byo kugira ngo abantu bahaguruke bikorere dutere imbere, twubake ekonomi yacu kure, usange ukeneye ujya kuguza nk'uko nabo bajya kuguza, ukaguza abaturage bawe, ukaguza n'ahandi nk'uko nabo baguza, kuko nabo baraguza uzarebe nk'Ubugereki baraguza, Espagne ziraguza, Ubufaransa biraguza, Amerika iraguza burya niyo ifite kredi nini kurusha ibindi bihugu byose byo ku isi, kuko we ifite na byinshi igenda ikora. Ibyo rero ni ukugira ubwigenge muri ibyo ngibyo, ariko ibyo ngibyo bihabwa nuko twakwicara hamwe tugakorera igihugu cyacu, ekonomi igakura, ubukungu bugakura, tukagenda tutagikenera ibyo ngibyo byabo bagenda bakangisha. Ariko muri iki gihe igihe babiduhaye tukamenya, tukabigira bibiri nacyo gituma bazakomeza kuyaduha, kuko iyo bayatanze ahandi ntakoreshwa neza. Mu Rwanda rero tuyakoresha neza, icyo ni kimwe. Nacyo gituma barayongereye kurenza uko bayatangaga igihe cyose, kuko bararebaga bati iyo tuyatanze mu Rwanda akoreshwa neza. Icyo ni kimwe, wenda abandi ntibayabaye, ugasanga mu Rwanda ariko barabongereye, uzi ko ahandi bagiye babihagarika ariko mu Rwanda bari babongeye kuko bazi ko bayatanga bakayakoresha neza. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ikindi tugomba gukora ni ukuyakoresha, uretse kuyakoresha neza, tukayakoresha mu byangombwa bitubyarira ubundi bukungu. Tugiye gushyiraho umuhanda ubyara ubundi bukungu, ukayakoresha gukora ikintu kizabyara ibindi. Ntuyakoreshe mu byo kurya gusa ngo uvuge uti ndatanga umushahara, ndagura imiti, nk'ibyo ngibyo. Ukayakoresha ugira ngo reka nyakoreshe ikintu kizabyara ubukungu, kizubaka ubukungu bw'igihugu. Ibyo ni byo tugomba kugira, nabyo leta yacu ikoresha, kuyakoresha neza no kuyakoresha kugira ngo abyare ubukungu, twe kuyakoresha kugira ngo tube ese ibyo bita consumer, kuyakonsuminga, ahubwo tukayakoresha for production kugira ngo iproduce. Nagira ngo mbabaze, hari iyo nakoze ubushakashatsi usanga kugira ngo Jenoside yakorewe Abatutsi ishyirwe mu bikorwa inagere ku rwego nka ruriya yagezeho, abateguye Jenoside, abateguye ideoloji Jenoside, abana babo abenshi muri bo nibo bayishyize mu bikorwa. Hanyuma kubohora igihugu no guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi, usanga abenshi mu bana bakomoka muri b'Abatutsi bari barahejejwe inyuma, bari barishwe, baragize uruhare mu guhagarika Jenoside, ari nabo abenshi bashyizeho umurongo uhamye w'uburyo igihugu cyayoborwa. Aho rero kuri jyewe, kuba nyuma y'ibyo nta ideoloji Jenoside zigishwa ubu ngubu, ku buryo wenda hakabaye hariho gahunda yo kwihorera. Kuba rero ibyo bitariho kuri jye, mbona ari ryo zingiro ry'amahoro, ari nayo mpamvu ndiho nkora ino documentary, nshobora kubwira urubyiruko ko hari icyizere cyo mu myaka iri imbere. Ariko hari abanyapolitike bamwe na bamwe baca inyuma bakabwira abana ko mu Rwanda hari ikibazo, icyo twita ingengabitekerezo yo kuzirikwa cyangwa se yo kwishyiga. Hari message mwagenera abana bakomoka, urumva muntu uza buriya unabigize ahantu batsinze ntihabe kwihorera ni mu Rwanda, kuko buriya tuvuga ntange ingero. Buriya nk'abantuza Abafaransa bamaze kwirukana, mu gihe Ubufaransa bwari n'Abanyamerika n'abandi bamaze kwirukana Abadage bagejeje, uzi ko hapfuye bageze ku 9,000
babaziza bihorera abantu abari baragiye bafatanya n'Abadage gusa ari ugufatanya abo bita abakolaborateri aho muri byageraho nko kuri 40 n'ibindi abakolaborateri ari uguhora hano mu Rwanda nta byagiye biba kuko ibyo ngibyo abasirikare ba RPF n'ibyagiye biba bike kandi bakabafata bakafunga bavuga ko bitagiye biba ariko byagiye biba bikeya kandi abonetse bagafungwa bagahanwa n'icyo cyabitinyishije kugira ngo bitagenda biba. Urumva rero kuntuza no kuba utayihoreye no kuzashyiraho ubuyobozi aho abantu bose bafata kimwe no guhamagara abandi ukabona wafashe kimwe abana babo bariga ushaka inguzanyo arazibona ushaka kugira icyo akora agikora ntawe wiheza ntawe ubuza. Ibyo nibyo biterekana yuko harimo ko abanyarwanda bose babafashe kimwe bakabaha uburenganzira bwo kwishyira bakizana. Nibyo byagiye bivuze no guhora bitinyura babandi barahaguruka baraza binjira muri za leta bibuza n'abariya bari bafite icyo gitekerezo cyo kuba bakwihorera bakabona ko abanyarwanda bose ari kimwe. Ariko ibyo rero ni ibintu muri za politiki nyinshi zagiye zikorwa ntabwo wabibonera ahantu hamwe. Politiki nyinshi zagiye zikorwa burya babisanga no muri good governance zagiye zikorwa mu butabera ibyagiye bikorwa muri by'imyigishirize ibyagiye bikorwa kungura amashuri abana gutsinda wese akajya kwiga kubona uburenganzira bwawe. Kera ntawabonaga urwandiko rw'inzira kera ntabavuga muri komine ajya mu yindi buri wese afite uburenganzira bwo kugenda yakumva bigera no ku kantu gatoya abashakiye pasiporo akayibona akagenda cyangwa mu Rwanda ntawayibonaga uyishaka wese akagenda. Ni ibintu byinshi rero bifatanya bituma biha umuntu wese uri mu Rwanda icyizere. Noneho bakareba nuko igihugu gifite umutekano cyane burya umutekano aho ugiye babona umupolisi uri buguhe umutekano wawe kabuzi ko hari abasirikare barinze inkiko hirya no hino bavuza ko umutekano bituma ugira akizera akumva igihugu agendamo kimeze neza. Iyo umaze kumva igihugu urimo kimeze neza ntabwo utekereza uti njye kwihorera cyangwa uriya reka mugirire. Ariko rero abigisha amacakubiri ntibazabura bazahoraho buri gihe gusa ikigenda gikorwa no kugenda bagabanya kugira ngo bagende babake. None se ngo ubu mu bihugu by'Uburayi ko hari abakigisha amacakubiri kubyerekeye Abayahudi n'abandi. Bagabanya mu buhe buryo? No kugenda wigisha nka buriya bariya nk'uko babivuga barabigishiriza iwabo mu rugo, ariko iyo yageze mu ishuri ntabwo yongera kubona ko byiga. Kandi yagera mu ishuri akabona ari hamwe n'abandi akabona abafatanyije bamubwiye bati bariya abantu ni abantu babi, ariko yagera akabona atari mubi akabona bari hamwe baraganira. Bwa mbere babanza kwishisha ubwo kandi ko bagakomeza bakaganira bityo bagahera muri primaire abibona atyo bigenda bike. Burya icyo bamwigishiriza mu rugo ni uko bahora bamubwira kimwe ariko yagera hanze akabona atari byo akabona avuga ati ko Abatutsi barabanga bageze bati, ariko yagera cyo akabona yatsindiye ishuri bamwoheje muri Amerika wandi w'Umututsi bari hamwe wese se wagiyeyo. Uwo mwana agera aho ngaho kumva ibyase agasigara bifata n'ibindi. Niko bigenda bikira. Ugize Imana abo ntibakabayeho, ariko igihe bagihari nuko nguko bigabanya. Nuko iyo bahavuye ibikorwa bindi bagenda batabibona, ibikorwa mu mashuri mu myigishirize y'amadini utabibonamo. Ibi byabyicaga mu Rwanda kera barabikwigishaga mu rugo, ariko bagera no mu ishuri bakabikwigisha, byagera no ku mirimo bakabikora, byagera no mu bikorwa bakagenda babikora. Burya nicyo byinjizaga bene ayo matwara. Ariko handi ari kukwigishiriza kwishyiga gusa nko ku bantu 20 hari ubwo iryo shyiga rifata 5 ariko hasigaye 15 bandi babaye bazima. Burya niko bigenda byiyongera.
kuko ko umuntu burya ari hanze, umwana aba hanze 85% kurusha, hakaba harisigaye nka 20% wenda aba ari hamwe n'ababyeyi. Iyo atangiye gukuraho ntabakiri hamwe nabo, ko ntabwo bakiri hamwe nabo, usanga ajya ahandi. Buriya bigenda bifata bake. Icya mbere abo bakeya harimo wenda kuko tugenda dukura niko bazagenda banapfa bagabaruka, urabyumva. Ariko noneho nabo bana babona ubu kugira ngo ubwire umwana uti iyi leta y'abatutsi niba barabanga, yajya muri ntuza, yajya mu ishuri akabona iwabo nta hantu, nta igihe cya Habyarimana nta n'uwahagiraga mu ishuri, akabona aratsinze. Bazana bakabona yabageze mu mwaka 6 akabona yitsindiye neza, akabona amuhaye scholarship yo kujya muri Amerika kuko yatsinze neza. Arya bamundi bamubwira ati noneho yavayo akaza akabona abonye akazi, yajya muri banki akabona agiye kuguza muri ya banki wenda iyoborwa n'umututsi, akabona agurije amafaranga ahora yamuhaye kandi yabamuhereye igihe, agatangira agakora agateza imbere. Ubwo uzongera kumubwira uti bariya abantu ni abagome barakwanga ntacyo uzababonamo, kandi abona hari ibyo agenda abona. Twe dukore ibyiza buri gihe, amagambo aragira aho agatsinda. Simvuga ngo agira ikibi, tubiye nuko nakubwiraga ku bantu 25 bashobora kubyumva bakabikurikiza, ariko 15 ugasanga wenda byagenze neza. Ni nacyo gituma ubona nyine urubyiruko bitarimo cyane nk'uko biri mu bakuze, ega n'ibyo nabo bituruka. Kubaza utubazo 3 dusoza. Akabazo k'amatsiko. Aha niho mwabaga muri 1993 muzanye n'ingabo 600 muri nzu. Icyumba mwabagamo murashyibuka? Ubwo mbere twari nari muri etage ya 5, ariko jenoside itangiye twari mu ndake hariya hasi. Ndavuga ubwo bari batangiye gukora nyuma y'indege ya Habyarimana iguye, hariya hagati hari ahantu twari dufite idake, ariyo niho twabaga. Ariko ubundi nari muri etage ya 5. Mujya muhasura? Indake yavuyeho. Iyo ndahanganye njya muri Sena niho ndahanyura, ndabanze ndi nahanga twari turi buri munsi mpanyura nka 2-3. Ariko aho hejuru hari asingi nahibuka, ariko ndahibuka hariho muri etage ya 5 n'indi. Iyo maciye ndahibuka buri munsi mpanyura nka 2 aho ngaho. Ariko rero nuko tutari hamwe nahabereka, ubundi hari aho amazu ameza atya, n'ahangaha ameza atya, n'ahameza atya. Noneho indake ni akaba urukuta ruzamutseho rw'intuza, ariko indake zari zubatswe n'imifuka y'impuza y'imisenyi twariho tujyamo y'imicanga, ndari turi mu ntuza. N'ahantu mbese barasaga zikagenda bigakubita hariya cyangwa bigakubita, ariko ntibibone ko bimanuka ngo bijye aho ngaho, kuko hari hagati ya za matima zombi ko zari zimeze. Ni iki cyakubabaje mu buzima niba gihari? Ni iki cyagushimishije? Hari byinshi byambabaje, hari na byinshi byashimishije. Sinzi icyo bashaka kumara. Ku byakubabaje uri nka bibiri. Icyambere cya mbere, ntashye mvuye muri Centenary, naragiye ngeze iwacu usanga barahatwitse baragiye. Uvuye ku ishuri? Mpageze. Uvuye ku ishuri cyangwa jenoside? Mvuye ku ishuri, ndavuga kera muri 1962. Urumva ugezeyo urababuze. None nababuze usanga icyo gihe inyenzi zari zateye, bamfata mu bantu bari baraho ngaho banjyana muri gereza Kibo ndengana. Wigaga mu kangahe? Nigaga mu mwaka wa 3 secondaire, njya mu ntuza Kibungo nyuma mpayo. Icyo cyarambabaje cyane nyine numva nuko kwabara ugiye uraje usanze gushaka bagisanga barabatwitse barajya ntuze naho bahereye n'iki, urumva ko ari ikindi kibazo. Noneho baranagufasha gufunga
ukaza rero urumva nta karengane gakomeye. Ikindi cyambabaje cyane ni muri jenoside cyane, jenoside irimo iba kuko nari n'ahangaha muri CND twarayibonaga n'iki, ariko tumaze kugenda tugenda ndibuka hose ureba ugenda ubona imirambo igeze ku nkuzi, icyo cyarakubaza kureba abantu bapfuye. Ariko noneho aho Kigali ifatiwe turi aho ngaho, ugiye kubona ukabona wabonye imirambo yose yuzuye aho ngaho, ukabona n'abasohotse muri za plafond n'ibindi bameze nabi, ureba uti ikibazo yibunje muri igihugu nyabaki, ureba batameze neza. Ariko abantu n'icyago bari babuti mbese abantu bazakira, ariko nyuma y'ibyumweru ugiye kubona barakize bameze neza, bari bameze nabi. Icyo nacyo urakibonaga ukabona kikubise umutwe, ndavuga nk'ikintu cyo kubita mu mutwe kumva kigeze. Ariko hariho n'ibindi byagendaga bibabaza, nk'urupfu rwa Fred rumva rwaratubabaje. Hari n'ibindi by'umuntu agenda agira ibimubaza byinshi n'iki, ubwo ni ibindi kubita mu mutwe wawe ukumva bipfuse bigeze ku icyabashimishije. Icyashimishije mbese ni iki? Ibintu byose biranshimisha kubona iyi leta iriho igize ikintu cyajyaga kunshimisha cyane nuko dufata leta, ariko ntabwo nishimye kuko jenoside yari yabaye. Ya jenoside yatubujije kwishimira gutsinda urugamba. Byashimishije n'iki? Ibyishimishije ni byinshi, ariko sinzi ko hari icyo mu bitabo ngo numve kigeze ku mpuza. Iyo twagize amatora tugatsinda birashimisha, iyo habaye ibintu dukora bigashimisha, buri gihe iyo twagize icyo dutsindaho tubona ibikombe hirya no hino birashimisha, ibyo byose bigenda bishimisha. Ariko sindabona ikintu cyajya kunshimisha kinini cyane, ni ukuba twigije icyo gitugu bikagera. Ariko rero ntabwo nishimye kuko barebaga winjiye mu igihugu gipfuye nabi, abantu bameze nabi, jenoside yamaze abantu bageze ate, ntabwo babona uko bishimira. Mbese abakoze jenoside batuje kwishimira intsinzi. Naho ibindi ntibyagiye bishimisha kuko birimo byinshi bigenda ariko ntibirimo byanshimisha ngo bingere nko mu mutwe nko kubona n'ibyo binuza bya jenoside. Nk'icyo kimbabaza ngo kikubite cyane, ujya uhora uyumva ugitekereza ku birimo byinshi cyane bya buri munsi tugenda tubona bigenda bishimisha. FPR Inkotanyi irategura umunsi wo kwibuka cyangwa se wo bizihizaho 25. Ni iki muzaba mwishimira kidasanzwe mwumva murusha indi mitwe ya politiki yayoboye cyangwa yategetse u Rwanda? Ntacyo wenda dufite tuzaba turusha indi mitwe ya politiki yayoboye yategetse u Rwanda, byo turayigeza kuko tuzaba u Rwanda twaruhesheje agaciro. Uzi kera umunyarwanda yanyuraga agendaga yubitse umutwe atifuza kuba umunyarwanda, bamubaza uti ndi umurundi, ndi umunyekongo, ndi akaba yubitse umutwe. None uragenda wemye abana ko ari umunyarwanda, abantu bose bakaza kukubaza. Icyo ni cyo kintu cya mbere, kubona agaciro. Twarabonye agaciro mu isi yose, bakabazi aho ugeze ukaba urumva uri fier, uri proud yo kuba umunyarwanda. Nicyo kintu kinini cyane, kugenda kinini cyane. Icyo rero RPF niyo cyakizanye rwose, icyo kintu twagezeho kinini, ako gaciro umunyarwanda yagize, akaba agenda yeri, ubundi waragendaga wunamye. Kandi nyamara ako gaciro karaje nyuma ya za jenoside, twari dukwiye gukomeza kunama kuko twakoze jenoside.
ariko buragenda wemye kuko abazi turi igihugu kizima, uriya munyarwanda afite ibitekerezo. murakoze cyane kuba muduhaye umwanya wo sawa sawa, ngaho namwe murakoze.